The Zoom TV 24. Yes, twizere ko abantu bameze neza mu bice bitandukanye abatarakanda subscribe ni mwihute na kukamenyetso k'umutuku kanitso subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye tasanga ahandi nandi makuru. Ikindi kandi ni umuco duhite tujya muri comment tuganire, abantu benshi hano twemera ibitekerezo byanyu. Ashize igihe imirwano yongeye kubura mu mujyi wa Goma nyuma yaho umutwe wa M23 kuva mu kwezi kwa mbere wari ufite uyu mujyi, ariko muri weekend ishize humvikanye urusaku rw'amasasu menshi ndetse abageze Goma bakavuga ko imirambo mu mihanda yari irimo, hari n'ubwoba mu bice bimwe na bimwe ko intambara yongeye kubura. Imbere ya kamera mwamubonye ndi kumwe na mugenzi wanjye Rwamasasu Jo, tuguhaye ikaze. Urakoze cyane Didas ndetse na bakurikira The Zoom TV 24 ndetse na Inuma TV muri rusange bakomeze bagubwe neza, bakomeze kudushyigikira. Jo rero ni umunyamakuru wa RB ariko by'umwihariko akagira n'umurongo we wa YouTube w'Inuma. Jo, nguhamagaye hano kugira ngo tuganire nk'amagambo nk'atatu, by'umwihariko mu bantu bakunze kujya Igoma no mu gihe cy'imirwano igihe yari yongeye kubura wageze Igoma. Turashaka kumenya mu by'ukuri Igoma bihagaze gute, umwuka uriyo ni uwuhe? Urakoze cyane Didas. Umwuka uri muri Goma ku ruhande rw'abaturage, abaturage bakomeje imirimo ni nyuma yuko imirwano yongeye kubura nk'uko wabigarutseho. Cyane cyane ntago turi bujye kure cyane, reka turebe mu ijoro rya tariki 11 rishyira tariki 12 z'ukwezi kwa Mata cyangwa se ukwezi kwa kane, nibwo habaye igitero gikomeye cyane. Ariko Didas, mbere y'icyo gitero habanje kumvikana imbunda by'umwihariko ziremereye muri Nyiragongo, muri teritwari ya Nyiragongo. Humvikanye rwose urusaku rw'imbunda. Ubwo rero nyuma y'izo mbunda zimaze iminsi zumvikana nibwo igitero cyagabwe. Abagabye igitero rero baramenyekanye nk'uko M23 yabigarutseho, yavuze ko ari FARDC, ingabo za Kongo ndetse Wazalendo ugashyiramo Sadek bari mu butumwa bwa SAMIDRC hano muri Kongo. Ubwo rero icyo gitero kimara kuba hagaragaye imirambo myinshi cyane hano muri Goma, cyane cyane bimeze gute kuko Wazalendo mu mujyi wa Goma urumva byahuriranye n'umunsi w'umuganda, cyo bita ngo ni gusukura umujyi. Yego, usukura umujyi, gukora ibikorwa bitandukanye, gushyira ibintu ku murongo, cyane cyane umuganda. Wenda batabizi, buri wa gatandatu wa buri cyumweru haba umuganda. Bawita ngo kira sinze ko bawita Sarongo gute se? Sarongo muri Sarongo. Yego. Ubwo rero nabashe kugerayo nsanga wenda imirambo ntayo nabonye, ariko muri bagenzi banjye bari hakurya yavuze ko imirambo bayibonye mu bice byo hirya za Keshero, ngira ngo utambuka werekeza mu za Mugunga, baza ahantu house inkambi ya Mugunga barahazi hari mirambo, ndetse no mu bice bya Mogoma kuko abarwanyi baramanutse bashaka kuza muri Mogoma. Uzi ko hari ibirindiro bikomeye cyane bya M23 ndetse n'imbunda ziremereye cyane zirinze umujyi wa Goma ziri hari muri Mogoma, dore ko hahoze hari radar, hari ibikorwa bitandukanye bazi Mogoma. Ubwo rero iki gitero kugira ngo M23 gisubizo cyari gitero gikomeye cyane, bakoresheje drone kugira ngo yari masaha ya 4 z'ijoro kugeza saa 7 kugira ngo bazamure mu baturage barebe bataza kurasa mu baturage. Ndetse humvikanye n'imbunda ziremereye by'umwihariko BM, imbunda zo mu bwoko bwa BM zirasakure cyane kugira ngo basubize uyu mwanzi. Abasigaye rero abatarasize ubuzima ko bivuga ko abarwanyi barenga 100 ba Wazalendo nabo bafatanyije kugaba igitero basize ubuzima nk'uko bivugwa. Ni imibare wenda twemeza neza. Basigaye basubiye muri Nyiragongo kuko niho bari gutera ibi bitero bavuye muri Nyiragongo. Abatazi Nyiragongo harimo ikirunga ariko hakaba n'ishyamba, ndetse ntabwo Nyiragongo burituwe. Aho nabonye warageze? Yego, narahageze no mu bice bya Kanyamahoro, ibyo bice byose nabigezemo 310, ndetse no mu bindi bice bitandukanye nabashe kuhagera. Ikintu rero nasanze muri iriya misozi nk'uko wabimbajije, imisozi idatuwe, nta bantu batuyeyo, ni ishyamba ry'inzitane, ndetse urumva n'ikirunga uko ari hejuru. FDLR uriya
abatabizi FDLR niho yari ifite ibirindiro bikomeye cyane ndetse bivugwa ko na Omega yari muri biriya bice ndetse na Gakwerere baravuye mu bice barimo kugira ngo baze bategura urugamba rwa Higoma. Ubwo rero urumva ko hari ibirindiro bikomeye cyane. Urugamba rurakomeje no ku munsi w'ejo humvikanye imbunda ziremereye, amasasu yumvikanye muri Nyiragongo hafi ku isaha hari ku wa mbere ku munsi w'ejo isaha 8 kugeza hafi ku isaha 10 humvikanye imbunda nari muri biriya bice ku ruhande rw'u Rwanda, ariko narebaga aho barwaniraga. Ubwo rero urumva ko ibintu ntago byoroshye by'umwihariko ku ruhande rw'impande zombi, haba AFC 23 ndetse nabo bahanganye muri rusange. Hariya wagiye ureba uko urugamba rumeze, wabonye bihagaze gute? Ese urusaku rw'imbunda ni rwinshi, haraboneka ibyotsi mu kirere, bihagaze gute? Urusaku rw'imbunda niba wenda waranabonye n'abarwanyi, niba byoroshye kubabona. Abarwanyi ntago wababona kuko buriya Nyiragongo ni ahantu nabigarutseho, ni umusozi, hari ikirunga, hari ishyamba, wumva imbunda ariko urasa ni wamubona. Ikintu nabonye urusaku rw'imbunda ni rwinshi, habayeho gusubizanya, wumvaga cyane rwose imbunda ziremereye cyane. Abazi ubwoko bw'imbunda umwe twagerageje kuganira ambwiye ko harimo 12 imbunda irasa kure cyane ndetse igira n'urusaku cyane, machine gun zarumvikanye, ariko na BM nagerageje kumvamo hariya muri Nyiragongo barasubizanyaga ku mpande zombi. Byamaze igihe ntabwo ari ku munsi w'ejo gusa kuko n'umunsi wabanje ubwo hari ku cyumweru no humvikanye imbunda ndetse no kuwa gatandatu, kuko n'ibitero M23 iri kugaba kuri aba barwanyi kugira ngo ibashe kubakuramo bashiremo. Wabonye rwose ko batangiye no kwivugana abaturage mu nkengero za Goma. Hari umuryango w'abantu mu minsi ishize bagera kuri 10 hafi na 2 na 5 basize ubuzima muri ibitero shuma twakwita ko ari by'abacengezi kugira ngo bakomeze kugenda bahungabanya umutekano. Urumva rero M23 iri kubasanga aho bari kugira ngo ibashe kubakuramo umutekano w'abaturage ukomeze kugenda urindwa. Ibyo birabaye. Noneho reka tuze Igoma. Mu buzima bwa Goma, no mujyi wa Goma twatumaze kubona ko ubuzima bwa butangiye kugaruka, bikimara kuba nta cyahungabanyije muri uwo mujyi wa Goma, kuko hari abaturage nabonye batuye mu mujyi wa Goma bavuga ko bagize icyoba. Ubwoba ntibwabura. Nari ahantu hitwa Rutagara, abazi Rutagara ahantu imbibi na Kongo, cyane cyane mu gace ka Goma, kuko uva Rutagara werekeza Goma ni ibirometero bike cyane. Rutagara ni mu Rwanda. Ni mu Rwanda, ku ruhande rw'u Rwanda. Naganiye n'abaturage ku ruhande rw'u Rwanda bambwira ko bameze neza, gira n'amahirwe nambuka hakurya, naho abaturage ubona nyine ubwo bwoba ntibwabura, ariko bakubwira ko bakomeje imirimo. Ikindi bura Didas n'abadukurikiye, M23 imaze kubaka icyizere gikomeye mu baturage, ahigereye mu bice imaze kwigarurira, haba Kivu ya ruguru ndetse na Kivu y'epfo, ku buryo iyo uganiye n'umuturage uri hano muri Kongo bibereye mu mirimo. Abenshi n'amagambo menshi bashaka kuvuga, kuko hari n'ababaha amagambo ati barimo hano ejo bazagenda bazavamo, isaha ku isaha bashobora kuvamo, ariko uganire nabo ubona nyine ko bashikamye ndetse bizeye umutekano wabo. Nta muntu uri kubambura, nta muntu uri kubahohotera, nta muntu cya gisirikare cya Kongo nyine bamaze kukibagirwa. Babonye ko intare za Sarangwe cyangwa se AFC M23 cyo bashaka ari amahoro no kuzamura imibereho myiza y'umuturage kurusha kumuhoza ku nkenke nk'uko byahoze ku ngoma ya Felix Antoine Tshisekedi. Mwabonye bari abaturage b'Igoma uburyo babanye na M23 kuva yafata uyu mujyi, twabonye bafitanye ubusabane, ariko se nta byitso birimo ku buryo wavuga ko baba nyirabayazana wenda bo kugambanira uyu mutwe wa M23, cyane cyane ko hari amakuru agenda avuga ko hari gutegurwa urugamba rukomeye rwo kuvana M23 Igoma. Icyizere mwabonye mu baturage, imikoranire yabo naziranga bihagaze gute? Ndabivuga nk'umunyamakuru kandi ndabivuga nk'umuntu uzi kwitegereza umaze igihe. Rumva niba Rubavu hano twavukiye hakurya yaraho ibyo bibazo, umuntu abafite amakuru. Ikintu nabonye muri Goma ibyitso birimo, hari n'umuntu ureba rwose ukabana uyu muntu uko byagenda, uyu ni umusirikare wiyambariye civil. Hari umuntu twari kumwe yabayeho umusirikare hano mu Rwanda, twagiye nyine gutembera bisanzwe, tuvuye muri Kongo arambwira ati bro tara hakurya kabisa arimo akazi kenshi. Kubera iki?
ahantu rwose twanyuraga hari ahantu abazi ikibuga cy'indege ahantu kiri sinibuka rirarimba ikuntu ryitwa niho bashyingura ziriya mayiti ziba zaguye ku rugamba cyane ku ruhande rwa leta ya Kongo nabo bafatanyije twarahageze yakwitegereza abantu bari hafi aho bari kugenda bagaruka arambye ati bro aba ni abasirikare batsinzwe aba ni abasirikare ba FARDC Wazalendo bakuyemo imyenda ariko bari muri uyu mujyi abo bantu rero niba barimo urumva no kwitonda cyane ku ruhande rwa AFCM 23 uko niba ku manywa birirwa bambaye civil byagira nijoro bagasubira mu misozi bakambara impuzankano ya gisirikare cyangwa se bagafata intwaro nubwo bazaba batanayambaye bagafata intwaro urumva ko guhungabanya umutekano biroroshye ku manywa yigize umusivili nijoro abaye umusirikare urumva rero kandi ahantu habaye urugamba ibyo ntago byabura abantu bari hano gisirikare cyaraha igoma ubwo M23 yafataga tariki 27 Mutarama muri uyu mwaka byavugwaga ko bashobora kuba barageraga mu bihumbi 7 makuru nakuye muri Kongo urumva abasirikare 7,000 bose ntago bapfuye nababuze n'inzira yo guhunga benshi ro bakuyemo imyenda byagiye bigaragara bari mu mazu bari mu baturage abandi basubiye mu misozi mu mashyamba kugira ngo batangire kugaba ibitero shuma kandi ikindi navuga Didas n'abadukurikiye ibi ni ibitero bishyigikiwe na Felix Antoine Tshisekedi ari gushyiramo amafaranga menshi Wazalendo ari kohereza amafaranga mu bice bitandukanye abo barwanyi warabibonye Nyangezi waribonye ejo bundi Bukavu aho umusirikare rwose agenda Wazalendo akambara imyenda ntimeshe ntigize ute bote hari uwo wabonye wagaragaye ari mu mashusho avuga Kavumu twayifashe nyuma y'amasaha biragaragara umurambo aryamye hari waramubonye urumva birarero birakwereka imbaraga ntabwo Wazalendo nabo kwisi ntekereza ko buri wese afite ubwenge ntabwo arinjije abasirikare sinje bari kubikora kuko bahawe amafaranga kandi amakuru ahari bari kwishyurwa na leta ya Kongo mbere uko bagabibi bitero shuma birimo amafaranga menshi cyane nkuko akomeje kugenda bikora Felix Antoine Tshisekedi wa Kinshasa president Kongo hariya muri Kongo igoma cyane umutekano umeze gute ku manwa na nijoro warahabaye ari ku manwa na nijoro yego umutekano urarinzwe aba basore yo nkunze kubita abasore n'abasore bakiri bato zintare za Sarambwe kubatarabona kuri abasirikare wenda amaso ku maso benshi bagiye bababona ku mafoto nge nageze muri Goma ndareba mu bice bitandukanye hano mu makarite za Goma naho inyuma bari hagati y'imyaka 19 n'imyaka 22 25 kumanura urumva ari babasore nyine bagifite amaraso ashyushye bagifite imbaraga bazi bafite ishyaka bazi ibintu by'imirwano ubu rero biri kugira mu masaha y'umugoroba amasaha y'ijoro bagakaza umutekano nk'abaturage twaganiriye nababaje icyo kibazo uziko mbere yuko ni ibitero bitangira ku buryo bugaragara habanje kujya humvikana rufaya rw'imbunda mu masaha y'ijoro bakuramo amabandi twabaza amakuru twabaza abayobozi muri 23 kutubwira ko ari amabajura bashaka kwambura abantu bagahangana n'abariko hagera humvikanye imbunda ziremereye cyane no hano Rubavu duherereye izo mbunda benshi bagiye bazumva umutekano urarinzwe ibikoresho barabifite nibyo bafashe hano Goma mu bice bitandukanye bari kubikoresha imodoka zirahari kandi uburyo bagaragaye biragaragara ko rwose ari gisirikare kiri organize ari gisirikare kimeze neza isuku bitandukanye n'aba Wazalendo tugenda tubona iki kitubwira ko umutekano urindwe cyane wenda barita kuri buri kantu ku buryo niyo baguketse wenda kutari uwaho bona nyine nabo bibashishikaje kumenya ko utabimbaruse y'umutekano muke nijoro wenda hari kubaza patrouille cyangwa abantu barakora bisanzwe sinzi Goma abantu barakora ariko urumva ahantu habaye imirwano nk'iriya na bira bitero abantu bari kujya mu masaha uziko rakronish gufunga umupaka hagati y'u Rwanda na Kongo ni sayisine z'ijoro bigira rero muri ayo masaha abenshi baba batangiye kugera mu mazu hagatangira umutekano nyine ugatangira gukazwa ko namakuru mfite nka M23 urumvira mutsi gufashe saa 4 saa 5 uri hanze nk'ahantu hatarugera umutekano umva gukora amasaha 24 masaha y'ijoro naho ni ukugira amakenga bakubaza ibyangombwa nyine uri umukongomani nibyo utuye he amakuru nkayo ubu rero umutekano urakajijwe circulation y'igisirikare imodoka barazifite mu bice bitandukanye mu makaritsiye bareba uburyo nta mwanzi wabasha kugira ute kubasha kuba yabaca muri humye nkuko byabaye ejo bundi kuko ibigaragaza
ibi mvuga ni iki gitero bagabweho tariki 11 mu ijoro rishira tariki 12. ubona mu 23 yarakanzwe cyane rwose yarakanzwe. Ikindi kintu nta makuru navuga ngo yari ifite amakuru, ariko basanze bahagaze bwuma. Cyari igitero gikomeye cyane, cyari igitero kirimo abasirikare benshi, cyari igitero kirimo intwaro ziremereye, cyari igitero gikomeye cyane. Kuba rero M23 yaragaragaye guhita igisubizayo kuko icyari kibazanye SADC byagaragaye ko yari irimo, MONUSCO yari bashyigikiye. N'ubu Didasi M23 yarayitangaje ko MONUSCO iri kwishinja ko yarekuye abasirikare ba Kongo bagera kuri 800, kuko abasirikare ba Kongo twibukiranye ko benshi bacumbikiwe na MONUSCO. Yego, irekuye abasirikare 800. Ubu barihe? Bari muri ibi bitero n'ubugambanyi bukomeye cyane. Irabarekuye, barihe? Bagiye mu misozi, bagiye muri Nyiragongo, nibo bari kwikusanya nyine kugira ngo baze kuko ikintu leta ya Kinshasa itekereza ni ukugira ngo ibice byose M23 yigaruriye babikurwemo ku bina bwiza. Niyo mpamvu ibi bitero wenda bari kubyumva bumve ko ari urugamba rukomeje nyuma yuko M23 yigaruye ibice bitandukanye. Didasi, wenda dusoza, ubona warebye abaturage ba Kongo, reba M23 ukuntu ikomeye kuri Goma, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ibiganiro byayo na M23 bisa nkaho byanze bitewe nuko Kongo yasabye M23 kumanza kuva mu bice yafashe. Urabona hari gahunda n'igitekerezo cyuko M23 yafi Goma? Gahunda ntayo, uretse na Goma n'ibindi bice byose bigaruriye, iyo gahunda ntayihari. Ahubwo icyo dutegereje nk'abanyamakuru n'abaturage muri rusange, leta ya Kivu yigengera ajyaho ryari, cyangwa se bavuge niba bakomeje kwerekeza Kinshasa babashe kugira ute kujyayo. Nk'abaturage twaganiriye muri Goma bavuze ikindi kintu gikomeye. Hari abavuga ko abantu ntabwo bakundwa na bose. Abenshi twavuganye bavuga ko M23 iramutse irekuye ibice bamaze gufata cyangwa sikava muri Goma, reka tuvuge Goma niho duherereye, abaturage bambwiye ko abenshi bashobora kujyana nayo aho izerekeza. Urabona nk'umukomediye uzwi cyane muri Kivu ya ruguru rya Sajyasa, M23 igifata Yesu ayoboka ako kanya, atangira no gushishikariza abantu gufata imbunda ziri mu nzu zabo, intwaro bakazijyana hara kuri ya stade kugira ngo babashe kugira ute kwicungira umutekano. None se Sajyasa yumvwa n'abantu benshi cyane, ni cyamamare muri Kongo, na ntekereza ko na Kisekedi muza amaso ku maso. Sajyasa aramutse M23 bice yafashe ibivuyemo, leta ya Kongo ikisubiza biriya bice, ikongera ikakora leta yayo nyine igakomeza biriya bice. Ubwo Sajyasa yajya si mu buhungiro n'abandi kimwe nabo, kuko nk'ibitero biri kugabwa nk'abo baturage amaze iminsi bapfa. Makuru namenye nuko arabateye intambwe yo guhita bakorana na M23, ugasanga bafashe nka chef wa quartier bagwa inshingano. Umwanzi yateye cyangwa se umucengezi araza ari wo ashaka, kuko ni wo uri gutanga amakuru. Barava hano barajya hariya. Wumvisha hari abafite agatima kuko M23 yahava babyifuza. Bamwe babivugira mu matamatama, reka nkoreshe Kinyarwanda, ariko ababivuga ni bakuru, n'abantu basa nkaho hari bakuru bategereje ngo imiryango ibi bihugu ngo arige kizagera ngo bihinduke, barimo abo bantu baracyarimo, ariko abenshi biganje mu rubyiruko barangije kwiyumva mu 23. Kandi nawe warabibonye, niba urubyiruko ruri kwambuka hano muri hano mu karere ka Rubavu, uzajye nk'ahantu hitwa Tamutamu muri weekend, uzajya ku mazi barambuka bakarya ubuzima bagasubira hariya bakabana n'intare za Salama. Wenda abantu bakuru kuko bo bafite indi myumvire, no bagifite iyo myumvire, reka dutegereza amahanga. Ariko icyo nakubwira cyo M23 nta gahunda ifite yo kurekura ibice bigaruriye by'umwariko harimo na Goma. Reka dusoze. Hanyuma ubucuruzi burakomeje nk'ibisanzwe, Muvoma yaragarutse mu mujyi wa Goma. Ibihe twageze twumva ko umuriro w'amashanyarazi utaraza, nta n'amafaranga ariyo, amabanki nayo ngo atarafungura. Bihagaze gute ubu? Ubucuruzi burakomeje, ariko harimo abantu makuru abaturage hani Goma bakomeye kugenda baduha. Hari abantu we bafite amafaranga bahunze, hari n'uyafitiwe ukiyabitse,
we never know, ntituzi ko ibintu bizarangira. Amezi 3 ni make abantu bafashe ahantu naye guhita ufata miliyari y'amanyarwanda cyangwa se y'amakongomani, guhita ufata miliyoni za 500 guhita uzishora aho hantu, urumva urwo rwikwe ntago rwabura. Ariko abenshi bakora imirimo, ubucuruzi, business zitandukanye, imirimo irakomeje, ndetse harimo n'abatangiye guhindura izo ntekerezo bafite mbere, bazi ko 23 nkuko byagenze 2012 na 2023, bazi ko irahita ivamo amezi abaye 3. Ubwo rero twategereza tukareba se mu minsi iri imbere bizaba bimeze gute, ariko abenshi bakomeje imirimo yabo nk'ibisanzwe. Amashuri yarakomeje, abanyeshuri bari kwiga, ibitaro biravura, wabonye ko bazanye na banki nshya nibukavu bayifunguye, nibuka neza ni ku munsi w'ejo. Urumva rero ni ibintu navuga ko abaturage barimo kubyuka. Ikindi wenda twasorezaho Didase, Jean Michel Sam Rukonde abenshi baramuzi, Minisitiri w'Intebe wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mushiki we yayobotse M23. Ibyo byo bisobanuye iki? Natali Chenge. Ibi birakwereka ko leta ya Felix Antoine Tshisekedi ishobora kubigeze hari ndimuka. Kuba buriya abazi ibintu bijyanye na diplomasi cyangwa se ibintu bya politike, kubona wari ufite umuntu ukomeye mu butegetsi byaragaragaye ejo bundi muhungu wa Mumbutu Seseseko arinze n'abandi baragenda bazi. Ibi birerekana ko M23 ikomeje kugenda igwiza imbaraga, igwiza ubuyobozi, igwiza abantu bo muri leta. Ibiro biraza guteza ikibazo gikomeye cyane Kinshasa, kuba abaturage bashobora kuba bashyira igitutu kuri Felix Antoine Tshisekedi cyo kwegura cyangwa se akigarurira bakamuhigiye, uzi ko abakongomani ibyo bategerera ku kanya bitayikora imyigaragambyo wabiremewe, bakaba bakwigaragambirize Kinshasa bamusaba kwegura cyangwa se akabasha kugaruza ibice cyangwa se kwaka M23 bice yafashe. Ibyo bintu byo ntibishoboka kugeza aka kanya, kugeza umunsi byo ntago byakunda. Ikindi twavuga dusoza, nabonye umuyobozi buri ibintu byo muri Kongo biba bisekeje cyane, umuyobozi wa Wazalendo, ngo n'umuyukuriye Wazalendo yitwa ngo Wiri Mushiki, yafashe ijambo atangaza ko ngo Wazalendo ngibayihagaritse imirwano. Yahagaritse imirwano. Wazalendo nivugira leta ya Kongo. Wazalendo ni umutwe uraho benshi bafata nk'umutwe w'insoresore bibera mu biyobyabwenge, abantu nyine arikijyarwa kiza bivuga ngo ni mihirimbiri, reka urecyo kijyarwana nyine abantu baraho, kuko n'ibitero byose bagarageje kugaba benshi basize ubuzima, nta numwe hasubiyo bakeye. Guhagarika imirwano byo byawe bisobanuye iki? Ko iri gucika intege, iri kubona nta cyane rwose, kuko bo baravuga ko ari ibiganiro ngo byidoha ngo bikomeje ngo byo gushaka amahoro. Uyu muyobozi wa Wazalendo ashaka kuba atangaje kugira ngo abana ayoboye badakomeza gusiga gatwe muri imirwano bakomeye koshywa na leta ya Kongo, kuko niba Tshisekedi ari kubaha amafaranga, bagaragaye Nyangezi, bagaragaye Kavumu, baraje bagabye igitero bafatanyije n'imitwe yindi hano muri Goma, bose hasubiyeho bakeye. Ibi birerekana ko na Wazalendo ishobora kwikura muri iyi mirwano. Ejo bundi bakozanyijeho n'abarundi. Ubwo Tshisekedi yasigara wenyine rero. Yasigara wenyine. Niba Sedeke mu masaha make cyane bashobora gucanira Rubavu bataha kuri la Coronishe, nabyo turabitegereje. Burundi hari amafaranga atarishyura Neva, ndayishimiye yamwemereye, kugeza n'ubu mu makuru arimo kuvuga igisirikare cy'u Burundi gisanga nacyo kiri kubigendamo gake muri intambara. Urumva azasigarana nani? Yitabaje Amerika yamukuriye inzira ku murima. Nibi bihugu bindi aba Sedeke wenda yiganjemo abo muri Afrika y'Epfo, sibyo? Even perezida wa Afrika y'Epfo naherutse no kugaragaza uruhanda kiriho, ushobora gusanga nawe yarajya bivamo. Ntekereza ko rero Tshisekedi ashobora gusigara wenyine, urumva ko ibintu bishobora gukomeza kugenda bimuzambana. Ubwo rero kubakunda twe turi abanyamakuru, turi hagati na we dushyigikiye cyangwa se tubogamiyeho. Ubwo rero abakunda M23 bo twababwira gukomeza kubyina insinzi, kuko ibyabo birasa nko bikomeje kujya mu murongo. Nandi makuru namenye wenda dusoza, witwa Nzenze sinibuka neza, ariko ashaka ari koloneli ni ushinzwe ubutasi muri M23, we yakaniye ubutasi yabuzamuye ku rwego rwo hejuru kugira ngo abantu bari kugaba ibitera menye baravahe
barajya he ariyo mpamvu batangiye kubasanga aho baherere kugira ngo babakuremo umutekano ugaruke mu baturage Didas. Urakoze cyane Joe Rwamasasu ni umunyamakuru ariko by'umwihariko akagira n'umurongo we wa YouTube witwa Inuma TV, mugende ku murongo we wa YouTube mu mushyigikire kugira ngo ibiganiro nk'ibi, we anakunda no kugera mu bice bitandukanye hari kubera imirwano, afite gahunda yo kujya agerayo hose, byose muzajya mubikurikira nk'abahibereye. Indi nkuru itegerejwe nk'uko yarabivuze ni ukuzabona ingabo za SADC zinyura mu Rwanda, cyane cyane ko amasezerano bari bafitanye na M23 yuko baca ku kibuga cy'Igoma. M23 yavuze ko iri gukeka ko SADC yagize uruhare mu bitero biruka kugabwa, bityo yahise bivamo ikavuga ngo none ntabwo muzaca Igoma ahubwo mugomba guca mu Rwanda. Ubwo rero nayo ni inkuru nini itegerejwe, cyane cyane ko abasirikare ba SADC ni benshi bagera mu bihumbi bategerejwe kuzanyura hano mu Rwanda. Ntabwo turamenya ngo ni ryari cyangwa niba M23 izisubiraho bagakoresha ikibuga cya Goma, ariko kugeza ubu mwanzuro uhari mu itangazo nuko bagomba guca i Rubavu, mu karere ka Rubavu, no kuvuga ku mupaka w'u Rwanda. Niyo nkuru itegerejwe nabwo, kandi nabwo muzayitegerereze hano kuri Dezumu TV 24, mukande subscribe kugira ngo itazabacika, uhita ukanda notification kugira ngo video dushyizeho uhite uba uwa mbere mu kuyibona. Bye bye Joe, reka tugushimire. Barakoze cyane, bakomeze bashyigikire Inuma TV, bakore subscribe ndetse na Dezumu TV 24, bazagenda babona n'ibiganiro bitandukanye tuzagenda dukorana. Imana ibarinde.